Bakunzi banjye, mufite gukora subscribe cyangwa mugatanga share, iyi muraba mumpaye inkunga ikomeye cyane. Kora subscribe kuri Makasi Comedy. Ngiye kubaha agastori gato nyine tu, ukuntu umuntu mu buzima, ko umuntu ashobora kuba yakugambanira ariko atazi ko arimo araguhesha umugisha, cyangwa ari kugucira icyobo Imana igucira akanzu. Kambaye agastori gato. Umunsi umwe umugabo yari umukire cyane, afata, ariko nubwo yari umukire yari afite ifarashi akunda cyane mu buzima, afite ifarashi akunda bya bindi byo gupfa kurusha undi mitungo yose yari afite. Avuga ati: "Reka njye gutembera, dore weekend yageze, ntemberane n'ifarashi yanjye." Yaratembereye, atembera ahantu mu ishyamba, ahantu hameze neza. Mu gutembera rero, ya farashi yaje kugwa mu cyobo. Iguye mu cyobo, kubera yayikundaga cyane kirekire, ahamagara abaturanyi bari bari aho kuri uwo musozi ngo bayimukuriremo. Ifarashi bashaka ukuntu bayikuramo biranga, babura ukuntu bayikuramo, bakoherezayo imigozi wapi, byanze. Bamugira inama, bamubwira ati: "Ifarashi rero ugomba kuyisigamo hano, no kugira itazanukira abaturage, reka tuyitabe." Umukire arareba avuga ati: "Koko niba itavamo sinayisiga yanamye aha, reka nyihambe ari nzima." Bazanye ibitiyo, ya farashi batangira kuyirenzaho itaka. Ako kubera ko iyo farashi yari nzima, uko banagagamo ibitaka yarasimbukaga ikajya hejuru y'ibitaka, banagaho ibitaka igasimbuka ikajya hejuru y'ibitaka, banagaho urundi rutaka igasimbuka ikajya hejuru y'urutaka. Cya cyobo kirinda kigera hejuru, ahubwo ya farashi igira ute? Ivamo. Bivuze ngo ikintu cyayitabaye ni uko bashatse kuyishyingura. Ni ukuvuga ngo rero mu buzima busanzwe, nkawe cyangwa njyewe nakugereranya n'iyo farashi. Ni ukuvuga ngo bo bari bazi ko bagiye kuyitaba bakayihamba ari nzima, ariko nyine kubera batari bazi ko ibyo bagiye kuyikora ari byo birayitabara. Mu buzima rero nakugereranya n'iyo farashi. Hari abantu benshi baba bashaka kugira ute? Baba batifuza kubaho, bakaba bakwirukanisha mu kazi se, akaba yajya kuguteranya n'umubosi, ahubwo kuba uri kuguteranya n'umubosi ugasanga niyo mahirwe bari kuguha yo kujya umubosi yite ku byo ukora, akibaza se kuki uriya muntu bamureka, ndebe ko ibyo bamuvugaho ari byo. Muri kwa kureba ko ibyo bakuvugaho ari byo, azasanga uri gukora ibintu bizima, akuzamure. Ba bandi bashakaga kuhirima, asanga ko abo baguciriye baguciraga akanzu. Bakunzi banjye, mukore subscribe, ndabakunda kabisa, iyo ni inkunga ikomeye.